Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana twe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye abari kugenda cyucikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriwe munsi ya video kandi kuri buti tukura, ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda itubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni inkuru nziza, ni inkuru y'ibyishimo mu rugo rwa Clarisse KARASIRA ndetse nayifasha bayo Sylvain Dejon. Akaba rero kuri ubu ngubu bari mu myiteguro yo kwakira imfura yabo. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye, tubabwire byinshi, tubabwire uko bimeze ndetse n'ibindi bitandukanye ndetse n'amaranga mutima yabo adasanzwe. Ngusaba ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye, urebe munsi ya video kandi kuri buti tukuru subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda itubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Ni Clarisse KARASIRA na ifasha bayo Sylvain Dejon. Bakaba baherutse rero kurushinga, bari kwitegura kwibaruka umwana wabo w'imfura w'umuhungu. Mu kiganiro Clarisse KARASIRA yahaye itangazamakuru, akaba yavuze ko aya makuru ari ndetse ko afite ibyishimo n'umugabo we, aho yagize ati inzozi za benshi bashinga urugo haba harimo kugira abana, gushibuka tukagira abadukomokaho, nanjye n'umutware wanjye nicyo twifuzaga kandi twasabaga Imana, bityo kuba Imana yaduhaye impano y'umwana tugiye kwibaruka ni impano iruta izindi zose, bityo tukaba twuzuye ibyishimo bitabasha gusobanurwa n'amagambo. Yongereho ati bivuze ko tugiye gufata izindi inshingano z'icyubahiro yo kurera ndetse no kuba umubyeyi muri ubuzima, kandi twabona icyo bintu twabona icyo tubinganya. Yavuze ko we n'umugabo we batari bemeza umubare runaka w'abana bateganya kubyara, gusa avuga ko batifuza kubyara abana benshi. Akaba yagize ati twifuza kuzabyara bake tuzabasha kurera, tugaha ubuzima n'uburere byiza bikwiye nk'uko Imana ibidusaba kandi Imana ibidufashemo. Akaba ari ibyo Clarisse KARASIRA yatanga. Ni mu gihe abanyarwanda batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baherutse gukorera Clarisse KARASIRA n'umugabo we ibirori byo kwitegura umwana baby shower, byakozwe bigizemo uruhare n'abanyamuryango ba diaspora ya Miyane. Abari ku ruhembe rw'iki gikorwa bari barimo Naomi Lincoln Divine Irakoze uzwi nka mama Igor, Honorine Gihozo na Miki Sindayigaya. Akaba rero aribo bagize uruhare mu gukorera Clarisse KARASIRA ibirori byo kwitegura umwana we. Clarisse KARASIRA yabwiye ikinyamakuru Igiye ko benshi atarabazi, yagize ati byari ibirori bidasanzwe kuko benshi ntitwari tubazi, ariko twaberetse urukundo rudasanzwe. Ndifuza ko twazakomeza kwerekana ubumwe n'urukundo rw'abanyarwanda batuye muri Miyane, kuko byaraturenze pe. Uyu mwanzi kandi yavuze ko atigeze agorwa no gutwita ku buryo bitamubuje gukora ibikorwa bya muzika bitandukanye, kandi akaba yiteguye kurera no kuzakomeza gukora umuziki nta nkomyi. Clarisse KARASIRA rero akazitabira ibitaramo n'amaserukiramuco menshi yatumiwemo muri Amerika. Ari gutegura gukora igitaramo gikomeye mu mpera z'uyu mwaka, mu gihe afite ibitaramo byo kuzenguruka muri Amerika azakora umwaka utaha. Clarisse KARASIRA akaba rero yararushinze na ifasha abayo Sylvain Dejon mu muhango wabereye kuri Christian Life Assembly ku rusengero ruherereye i Nyarutarama mu mujyi wa Kigali, hari ku itariki ya mbere Gicurasi 2021. Ubukwe bwabo bukaba bwaritabiriwe n'abantu 20 mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Umuhanzi Kaziriza Kamikazi wamamaye mu muziki niwe wari marene wa Clarisse KARASIRA. Umugabo we ifasha bayo Sylvain Dejon akaba yarahisemo umurinzi w'igihango Gasore Serge ko ari we umubera pare. Clarisse KARASIRA na ifasha bayo bakaba barahuye mu mwaka w'2017 mu gitaramo cyo kwibuka umuhanzi Kazi Kamariza. Ifasha bayo akaba yari mu ikipe itegura iki gitaramo, yahuye na Clarisse KARASIRA ubwo yaragiye kumutumira
Ubucuti bwabo rero bukaba bwaratangiriye ubwo uko ubucuti bwabo bwarushagaho kwaguka ni kwifasha bayo yagendaga afata izindi nshingano nko gufasha umukunzi we mu bijyanye n'umuziki ndetse n'ibindi bitandukanye kuri ubu bakaba bari mu kanyamuneza kadasanzwe mbere yuko bibaruka imfura yabo akaba ari umwana w'umuhungu nkuko Clarisse Karasira yabitangaje Clarisse Karasira rero nkuko yakomeje kugenda bigaragaza akaba rero yafashe n'umwanya ajya ku rubuga rwe rwa Instagram urubuga akunda gukoresha cyane akaba ari urubuga rukurikirwa n'abantu barenga 330,000 maze Clarisse Karasira ashyiraho amafoto agera kuri 6 agaragaza inshuti ze ziri zamukoreye ibirori ifoto ya mbere ni ifoto ari kumwe n'umugabo wamusoma ku gahanga indi ya kabiri ni ifoto Clarisse Karasira ayi ari mu byishimo bidasanzwe ndetse aba bantu batandukanye bamushagaye bari kugenda baterera inzabo byo hejuru indi ya gatatu n'indi foto bifotozanyije n'abantu bamukoreye ibirori akaba ari ibirori byo byitabiriwe n'abakobwa ndetse n'abadamu bose bambaye amakanzu y'umweru akaba rero ari ibyishimo bidasanzwe kuri we ni mu gihe rero Clarisse Karasira yanditse agira ati nyuma yo gushyiraho ya mafoto umugisha umutwara bayo yatumye nkumenyesha utwana turi amaguru ngo utubwire imisozi n'imidugudu y'abacu yose twiko twitegura kwakira igikomangomwa umwuzukuru w'Imana n'igihugu ni mukoranye amashimwe n'amasengesho impundu zikobe uzaba ukwanza araje Benman bo mu misozi wa yane bo bakwira bakiriye iyi nkuru nziza mu bakuru dushimiye urukundo rwabo rudadutesha akaba ari amagambo Clarisse Karasira yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram nyuma yo kuyandika umugabo we Sylvain ifasha abayo nawe akaba yise agira icyo amusubiza agira ati nta kiza muri ubu buzima ko kugira umwamikazi wanjye none ukaba waguye umuryango nanjye ukangira umubyeyi umwuzukuru w'Imana n'igihugu akaba ari amagambo Clarisse Karasira yabwiwe n'umugabo we ibi rero akaba ari ibintu bikomeje kwishimirwa n'abatari bake dore ko bamwe mu bantu benshi bakurikira urubuga rwa Instagram rwa Clarisse Karasira nabo bahise bagaragaza ko bishimiye iki gikorwa cy'uyu umudamu kuri ubu ngubu rero kwitegura kwibaruka nyuma y'uko umugabo we amusubije Clarisse Karasira akaba yagize ati kabeho karambe mubyeyi kinire umubana ubuzukuru abuzukuruza n'ubuvivi Arisudi akaba nawe yahise asubiza agira ati ye ngo ntawe muri Arisudi on air turabara icyenza kandi feya yarabaye dir kongs cyane my sister Clarisse Karasira and my brother Sylvain de joie umugisha wabasanze akaba ari amagambo meza cyane Clarisse Karasira yabwiwe mu gihe ari kwitegura kwakira umwana we w'imfura nkwibutse ko Clarisse Karasira yamamaye cyane mu muziki w'u Rwanda ndetse agenda nakundwa mu ndirimbo gakondo zitandukanye yagiye akora ngayo nguko akaba ari ibyishimo bidasanzwe kuri we reka natwe tubifurize kuzabyara bagaheka bakarira neza nkuko babyifuza ngushimire cyane wowe ubafata umwanya ukabana natwe ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikire munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubageza amahoro y'Imana bane namwe.